La minute de sagesse. Sobanukirwa ibi. Menya unasobanukirwa ibi. Nawe uzitwa umumenyi. Tuvuga ko umuntu areba imirari mu gihe amaso ye yombi atabasha kureba mu cyerekezo kimwe. Ni ukuvuga rimwe rireba icyo rishaka kureba, irindi rikareba hakurya ahantu hahwanye cyane n'ibyo warebaga. Ni indwara aho ibera mbi cyane, ni uko itaba indwara gusa kuko kuyo uyifite ahubwo ihinduka nk'icyasha gikomeye ku buryo ahanyuze hose bamwitegereza, ndetse hakaba n'abamuha akato kubera ko amaso ye atameze neza. Impuguke zitandukanye mu bijyanye n'ubuvuzi bw'amaso zisobanura ko imirari iterwa no kwivumbagatanya kw'inyama cyangwa se imikaya iba ifite akazi ko kujyana amaraso mu mubiri. Uku kwivumbagatanya kugatuma habaho kutumvikana, ugasanga nibwo umuntu areba imirari. Si iyo mpamvu yonyine, kuko ngo hari n'ubwo umuntu aba afite ikibazo mu bwonko bigatuma amaso atabasha kureba mu cyerekezo kimwe, ari naho haturuka imirari. Biranashoboka cyane ko imirari ishobora kuba uruhererekane mu muryango, ku buryo niba hari uwo mu muryango wigeze kuyirwara n'undi ashobora kuvuka ayifite kandi nta kindi kibazo cyabiteye, nk'uko urubuga Passport Santé rubitangaza. Abantu benshi bibwira ko kuba umwana yaravukanye imirari ngo biba byararangiye, cyangwa se yagira uburwayi bumutera kureba imirari bakarekera iyo, kuko baba bumva ko nta kindi cyakorwa. Ariko mu by'ukuri ngo siko biri. Nk'uko tubikesha urubuga Santé Plus, burya ngo imirari iravurwa igakira burundu, gusa byoroha avuwe hakiri kare. Ni ukuvuga akiri muto cyane, kuko iyo amaze gukura biragorana cyane. Niba ufite umwana urwaye imirari, ni byiza ko wihutira kumujyana kwa muganga kugira ngo akurikiranwe hakiri kare, bityo n'amahirwe yo gukira abe yakwiyongera. Imirari igaragazwa n'uko amaso yombi rero y'umurwayi aba ataringaniye. Icyo gihe ijisho rimwe rishobora kuba ritumbiriye mu cyerekezo umuntu arebamo, irindi rikaba rireba ku rundi ruhande. Imirari ishobora guterwa n'uko imikaya ishinzwe gutwara amaraso mu byerekezo bitandukanye iba idafite imikoranire myiza hagati yayo, bikaba byatuma amaso yombi atareba mu cyerekezo kimwe. Imirari kandi ishobora no guterwa n'ikibazo cy'ubwonko, aho butabasha kugenzura neza icyerekezo cy'amaso yombi. Hari ibindi bintu byinshi bishobora gutuma umuntu agira imirari, kuko umuntu ashobora no kugira imirari ayikomora mu muryango avukamo. Akenshi imirari rero ikunze kuba umurwayi yarayivukanye, ariko kandi ashobora no kuyigira bitewe n'ibindi bintu yahuye nabyo. Urugero ni nk'impanuka. Mu gihe rero wagize impanuka ukabona ntabwo ukireba neza, ugomba kwihutira kwegera abaganga bakagufasha. Iyo amaso yombi ataringaniye bigabanya uburyo umuntu areba, ndetse iyo yagize ubwo burwayi akuze bishobora kumutera kujya abona ibintu bibiri bitandukanye, ikizwe nka double vision, kuko amaso aba yohereza ubwonko amafoto atandukanye. Imirari rero ngo yaba itangira kugaragara iyo umwana amaze byibuze ibyumweru 36 avutse. Imirari kandi ishobora kuvurwa igakira burundu iyo ibonetse hakiri kare, ndetse umuntu wari uyirwaye akongera akareba neza. Ariko iyo itinze kuvurwa, ubwonko buhanagura ifoto yaturukaga ku jisho rifite ikibazo ku buryo ryarebaga bukagabanuka, ikizwi nka lazy eye. Icyo gihe umuntu nubwo bamuvura biba ari ukugira ngo amaso ye aringanire gusa, kuko rya jisho baba baratinze kuvura, maze ubwonko ukirengagiza ifoto mbi ryohereza. Uramutse urwaye cyangwa se ufite imirari, cyangwa ukaba uzi n'umuntu ufite iki kibazo, byaba byiza yihutiye kujya kureba inzobere mu burwayi bw'amaso bakamuvura. Umunota w'ubwenge. Umunota w'ubwenge. La minute de sagesse. Sobanukirwa ibi. Menya unasobanukirwa ibi. Nawe uzitwa umumenyi.